Ziba. Ntunyumve. Ziba, mbanze nkubwire. Njye ndamukije umuntu. Garuka hano, ntitukajya tuvugana ngo numa. Rekura. Icara hasi. Ndashaka kunyumva. Iyi topic niwo buyizanye. Kandi uri kuntuka. Si wowe ubizanye. Kuntukira iki? Icara hasi tuganire kino Ntabwo kintu kirahari. naganira nawe. Urabona ibibazo utangiye guteza. Ahubwo wowe ibyo utangiye guteza ni ibi. Icara hasi tuganire. Ntabwo nicara. Turangize. Ubwo se uzambuza gute kura rusengero nifate mapfubyi? Apfubye se ari ubugiye gusuhuza nyoko? Urumva atari utangiye kuvuga nabi? Egera ntambuke nyine, ndiryamira va. Niba usura gitaramo ntaho. Kuramukanya bigiye kuba ikibazo. Ko nshimye ko hano muri, icara, toka. Ntambuke. Toka, ukajya uzana sije nkogerayo. Uri kumva? Ubwo se kuri muvuga hano muri Kenya baranahoberana? Bamaze. Ubwo se mu Rwanda basomana hano? Bamaze. Wasaraye nkanitse. Egera. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Nkubita urushyi twagera. Ndakwiyamye. Banza wicare hasi tuvugane, banza wicare hasi tuvugane. Tuvuye gusenga tunezerewe. Egera ntambuke. Ninjoro wagira gutyo, icara hasi, ntukazajya uzana ubutopi kuzi kutari burangire. Ese reka nkubaze. Icara hasi. Yari Nzoga zumvugisha uhagaze nka Medi, uramvugisha Nagira ngo uhagaze. ubwire ikibazo mfite rero, ugahita unsamira hejuru, ugatangira kundusha uburanga. Ikibazo ni uko ukivuga uhagaze. Nase nkivuge nicaye nibwo ucyumva cyane? Nibwo nocumva kuruta uhagaze hejuru. Hari ukuntu iyo uhagaze hejuru uza utera icugazwa, umwuka ukaba muke. Mu kinyabupfura nta muntu uzi uvuga uhagaze. Biyumva. Ubona kwiyumva. Ndashaka kukubaza ikibazo kimwe Kijyanye kandi n'iki? unsubize. Kukivuga se Sinkeneye usa kuburana nk'uwarakaye. nawe kuko Tuvuye ku kirambangamiye. rusengero wa Bisobanura uvuye mu ikanisa. Bisobanura iki? Ntabwo ugomba kuza warakaye, kandi nimba hari icigishwa Mu gihe bashizemo. wancumuje. Njuyu. Njuyu. Njuyu ngucumuza, tuwishireho, wishireho kabisa. Byatangiye, uzi ko ibintu byatangiye kuva tukiri abageni. Twaje mu muhanda ukamusuhuza aba ex bose mu ibarabara, ngahagarara hariya nkakurinda amasaha 2. Uzi aba ex bose ngira bangahe, chérie? Ibyo birakure, sinshaka no kubamenya. None bigezeho tuza tuja gusenga, buri uko tugiye gusenga twamusuhuza ababi n'amu bose ugira mu ikanisa, ba sigiwi, ba nyogosenge, bande, abo muziranye ngo ukiri umwana. Yewe, mpagaze ari nk'ipoto None nkurinze. Kuramukanya ni ingeso mbi ca ni ingeso Ko nziza? tuzisuhuza abagabo. Salamu ni za Mungu. Tutazisuhuza abagabo. Ikibazo cawe rero aho ubera syubu. Abagore basanga ikanisa, bina bina tukatugukumbuye bina, abda. Aho. Umusitari None. wacu, kuba umusitari wawe nabyo bigiye kuza bimpagarika mu ibarabara. Uko abagabo bo ntabubona? Ubona abagore gusa? Ntabwo nza mbona. Ntabuze ubona abapasiteri yaramukije bari abagore. Ntabona. Bari bakenyeye. Ntabona abonye. Wababona uteze none Wabona urumva umwanya wo ko gusuhuza abapasiteri, uzahagararana n'umukobwa amasaha 2 agashira mpagaze arankuriye. Niwo mushiha uba ufite, uzamugenda ugahagarara kwirango. None ubwira nanjye nze ngo bina bina. None binamuhanjaga n'ibinamubaho. Kandi kuramukanya no kuramukanya nta cyaha kibirimo. Sinzi rero ahantu wowe ubona icyaha imbere y'ikanisa wa. Nakubwiye ngo birambangamiye, ntuzongere kubikora. Akora hehe? Eh? Birambangamira. Kuramutsa abantu. Uze uva mu ikanisa ufate ukuboko dutahe. Reka nkubwire, chérie, reka nkubwire. Kandi tubiburane. Oya. Birambangamiye. Oya, ntitubiburane. Tutazashwanira ku ikanisa tukahasiga ibara. Ubwo nyine nibyo ushaka wasiga. Pagarare hariya nk'ipoto uhetse umwana. None nimba uba udakeneye Usuhuza kuramutsa abagore bose abantu. ba konvenanti, usuhuza abakobwa bose ba konvenanti bose, nubarangiza saa 7, saa 8. Ubwo abagore nibo uhabona gusa, abagore nibo wabona gusa. Niba ubusitari butuma usuhuza itorero ryose. Oya, rekana n'ubusitani. Reka nkubwize ukuri, ndi umuntu ubana neza pe. Wamaze. Ndi umuntu ubana neza. Wihurirayo no kumpagarika ku zuba. Mani niwe waryihagaritseho. Yewe, suhuza umuntu ubwati bite, ni sawa, mwari muri aho, komeza mushene. Yewe, Ni umuntu twariganye, uri kumva? Mwaramaze hariya ku Duherukana- rusengero, niba ushaka kuvugira amakuru yose nta telefone mugira. None sande tujya duhura nawe. Yewe, nakubwiye ngo birambangamiye, ntuzongere kubikora. Aya mani, uko ni ugufuha kandi gufuha Gufuha byanditse. Gufuha bidafite icyerekezo. Tuvuge nasuje esipe, hari undi nasuje. Wimuvuga. Suza Kirere. Namugutumye. Hari undi nasuje. Wikwirirwa ubabara uvuga ngo wambangamiye. Aya, nawe n'ubusa, ntabwo tubyumvikanaho, ubangamirwa n'ubusa kabisa. Nze nsohoka mu rusengero ngene Mu ikanisa, ndasuzanya. Mw'ibarabara, tuza tuva hano mu nzu kugira tuzagere kuri stage usuje nk'abantu 100. None Ngenda gusuhuzanya mpagarara ni mu ibi. nzira, ngenda nkurinda, ngenda nkurinda. Salamu ni za Uza Mungu, ugenda madamu. wenyine. Salamu Uza ni za ugenda Mungu. wenyine. Kandi sinosuza umuntu ngo mutere inda. Akwiyama. Sinosuza umuntu ngo gusuhuzanya bitwaye iki, usibye gufuha? Unyiyamye ugendeye kuki? Uko ni ugufuha, madamu. Reka nkubwize ukuri, wowe usuhuzanyije n'abantu nta kintu bintwaye. Ku rusengero. Ukagera aho akubwira ati: "Yewe, ni iki waje tukagenda pi ko ndabwirwa umuntu utawumva?" Ndetse ntabwo uri kubona ko ndi gusuhuzanya n'abantu. Wasetse njeho nirenda kugagara n'izuba wa. Wowe ufite ikindi cyakikugagaza, ni ukuri haba hari ibicucu wohagarara. Reka nawe uramukanya. Ese ubundi iyo ndi kuramukanya, ah, buretse. Nakubwiye, sinakubuje kuramukanya. Mu gihe bita amakuru uhita ukomeza. Aho kuriyenza kabisa. Undiyenza. Kurazura Satani. Ibo. Kurahamagara Satani hano muri. Uzi ko tuza tuva hano tugiye mu mujyi, tukagerayo saa 10, tuvuye hano saa 6. Uba uri kubara Noneho amasaha. igitangaje, narahumiwe. Nari nzi yuko umuntu utwaye imodoka ataza agenda asuhuza agera mu ibarabara. Uzi ko ingeso yakuze, uzamuhagarara ngo pipi, ngo bina, ngo ko wabuze, tutararenga umuhanda wa kabiri, bina ko wabuze. Se ko bavuga babi nta muntu abamuyomba, ntabande ntabishwa banje nza ndamutse. Babe inama bawe babaye babe inama, nzanyoberwa ahubwo. Nta, ni Satani kabisa, iyo ni Satani pe. Nakubwiye simbishaka. Ah, urantegeka se? Ibintu bimwe na bimwe ujya ugenda gakeya. Ahubwo reka nkubwire, se nkajya ndamutse umuntu ngo nkiri mu kuboko ngo uba uhagaze hariya, je nimba ndamukije umuntu uba ugomba nawe kuza ukamuramutsa. Mu gihe ntamuzi. Sinjya umukubwira se? Mu gihe Njye ndamukubwira. Ngo uhagarare iruhande nkaroha, ntubibone ko Oya. narushe. Uruha gute? Ahubwo iyo ugiye guhagarara hirya nibwo uruha. Sinakubuje kuramukanya. Nibwo uruha. Ntega amatwi. Urabona uhagaze ahantu Ntega uri amatwi. kuva. Pagara, ntabwo nakubuje kuramukanya. Suhuza umuntu, umubaze ngo murakomeye, nakubwira ati uzadusure. Ariko guhagarara mu ibarabara isaha ikamishira uhagararanye n'umuntu umwe. Aho ikibazo kiri ni Ikibazo kiriho, wibagiwe ko mpagaze harankurinze. Wahagaze hafi yanjye nakabibona Ndi akavuga ati bodyguard yawe, nzangenda nguhagarara iruhande uvuga isaha? Nitugera ngo uhagarare inyuma uvuga ayandi abiri, mpaka ryari? Uko uramukije Uzi umuntu. ugenda wenyine unsige mu nzu. Mu gihe twajanye wubahe ko turi kumwe, ndayimwe. Ariko ufite ikibazo kabisa. Nta hantu namwe ushobora kundega ko naramukije umuntu na hamwe ngo bimbere ikibazo. Kandi cyane nuko nta kintu mba nishinja umuntu dufitanye gutya njeza kinyokanyoka. Ntabwo nshobora guhagarara nawe uhari. Ahubwo wowe ni gute ntangira kuramutsa umuntu ukaba kera we ntumuramukije, ugiye guhagarara hariya wifashe gutya ngo babone yuko? Mba mvuye mu nzu mfite ikinjana. Ntabwo ari ibyo, ko ni ugufuha kandi uzogusenga. Ntabwo ari ugufuha, ibyo mvuga Gufuha, man. birumvikana. Njye ntabwo nakuje gusuhuzanya. Suhuzanya ugire gahunda, uvuga ati: "Yewe, uwacu namubangamiye, tugende." None se reka mbanze Kandi nkubaze. impamvu mbivuze, bimaze igihe bindya mu mutwe, Bikurira ubusa ariko. Bimbangamira buri gihe. Bikurira Buri gihe. ubusa. Buri gihe, buri gihe nkaja gusenga ngataha ngenda namara kubona nagusize nkagaruka inyuma. Urabona, reka mbanze nkubwire. Sawa, uzi umbwira ngo taha ndagusanga mu rugo. Sawa, ukomeza uvuge rero, ntabwo ushaka ko nyumva. Uzi umbwira ngo taha ndagusanga mu rugo, mbimenyere, nze ndeka kujana nawe, habe no gusenga uzi ugenda wenyine. Kumva iryo atari iteko ryo Usangeyo. gufuha. Mu muhanda tuza ngo umwitangurizwa ugende mbere, numara Ibyo ni nk'amasaha iteko 2 ryo umaze gufuha. gusuhuzanya n'abantu bose muziranye, umpamagara ati: "Yewe, nkusange mu modoka gatugenda." Utahe n'amaguru twajanye imodoka. Ndeka saba tafite ntazataha. Urumva icyo atari ikibazo kiri mu ipepo bita gufuha? Yewe, nakubwiye ko mbaga. Buretse Covenant Bikwiriye kuvuga buretse Covenant, nahasengeye ntabwo kuva ntabwo. nkiri umusore na n'iyi saha Wamaze. nziranye n'abantu, ndi umuntu uzi kubana. Bisobanura bihure n'ibyo ndi kuvuga. Genda. Aho kumva ikibazo mfite umbwira ati: "Yes, sinzongera," ahubwo waburanye. Ni izina ry'Imana, sinakubwira sinzongera. Sinakubwira, sinzongera. Sawa, noneho tuzareba izagusenyera. Yewe, ngo kabi gaseka nta keza, senyerwe no kuramukanya. Njye ndakubwira ikintu kimbaje. Wabuze ikidusenyera, ahubwo warakibuze pe. Kirahari. Niba usuhuza abagore gusa, ntusuhuza abagabo, urumva nta Gusuhuzanya kibazo. bitwaye iki? Kuki usuhuza abagore gusa? Nza mbikubarira. Yewe, ntitwirirwe tubara, nta nubwo naje kuburana nawe. Wese njye umbarira kubera Tubyihorere. iki? Kubera Tubyihorere. iki umbarira? Nakubwiye ngo birambangamira. Niwongera kubikora, nzaza mfata moto ntahe ngusige. Nibwo uzaba ugize ubwenge. Naziriho nzaza nza ngo uhagarare imbere mbere ngo k'igipopi. Kugenda nibwo uzaba utabaye igipopi. Biraruta. Uzi ko hari igihe uza ugira ubwenge, ariko washaka kugira ubwenge bwinshi bigasa nkaho nabuke ntabwo Ugiye ufite. kuntuka? Ntabwo ngututse, ariko ndikubwira ibiriho. Nabuke ntabwo mfite, uri Ubu kubona gusuhuzanya ku bwashize. rusengero bigutwaye Uri iki? kubona nta bwenge Nimba mfite. umuntu anyise binama, Nakubajije. noneho anyise chérie. Noneho utangiye kuntuka kubera ko nkubwiye ikintu cyambabaje. Ariko ubwo ni ubwenge buke. Ubwenge buke. Buke cyane rwose, noneho yuko byakabaye ahubwo na buke ntabwo, na buke ntabwo. Ubwo se urishinga gusuhuzanya? Nziranye n'abantu, kandi nanjye ndi umuntu w'abantu. Nanjye ndi umuntu w'abantu. Ninde Ariko utanze ku se rusengero rwacu? Nanjye ndiwe, nkunda abantu, simbanga. None Ariko ingeso ikibazo? yo kugenda usuhuzanya, ukamukubita isaha waseka n'umuntu. Wowe aho ubwenge bwawe bugenda bukabera buke. Nakubwiye ntongere kuntuka. Reka nkubwire. Nakubwiye ngo ntongere kuntuka. Sawa, singututse. Ni gute utekereza ngo Ubwenge buke. ni abakobwa gusa? Uwo ndamukije ubara umukobwa, n'umupasiteri ndamukije umwambika ijipo. Babyara bambye niba uhawe uririmba ngo babe inamu, mba mfite bande? Koze, koze. Kuze nyine. None ushaka ahamagare gute? Ubwo se haje umuntu akanyita chérie noneho? Bakuze bose, babaye bakuze. Oya, hari abantu umuntu ahamagara uko ashaka. Abakecuru Hari umuntu ushobora bakuze. Ngaho noneho n'abakecuru babafuhiye rero, n'abakecuru babafuhiye. Uri kumva icyo ntavuze? Nakubwiye ngo tukaze mpagarika mu muhanda. Cyangwa uhagarika he? Uze uva mu ikanisa, ufate ukuboko, chérie, dutahe tuje mu rugo. Uba wakora iki ku ikanisa hanze? Ariya ni amateraniro, mwana. Pasiteri Ni amateraniro, nta Reverend by'ubupasiteri. we. Reka kuvanga amasaka Reverend we. n'amasakaramentu. Toka. Uri bishop se ngo ubahe abamenye amakuru y'abaturage bose, ko basenze, ko basize? None se abantu duhura kangahe? Usenga kabiri mu kwezi, ariko Oya, iyo abantu wasenze duhura kangahe? uzaba umera nk'aho waje kuramutsa. Abantu duhura kangahe? Nimba abantu muhuye ku cyumweru, mukaramukanya, mukabwirana amakuru. Yewe, Ahubwo hariya urumva atari wowe ufite hanze. ikibazo. Nakubwiye Wowe njya suhuzanya. gusuhuza abantu, ukitaza, Cap, ugahagarara cap, hariya, suhuzanya, ukagaragaza cap, ko cap, warakaye. Yewe, umugore arantegereje, tugende. Uje ari kureba gutyo. Bakora ku ngeso zanyu mugira mugaha akarimwe mugira Yewe, uburakari. tudapfa ubusa, tudapfa Ese uri ubusa. kumva atari ingeso Ingeso mbi? ni iyihe? Ingeso mbi cyane. Amukinga. Ingeso mbi. Iyihe se? Aho navuge ntabwo urayumva. Kuramukanya ni ingeso mbi? Cyane. Ntabwo wakoze bagutoza Sinakubujije kuramukanya. kuramukanya, yewe. Atoka, ibintu bimwe nawe ujya umbangamira pe, sinkubeshye. Sawa, uza ugenda wenyine ngusangeyo, ninja gutaha unsange mu rugo, canje ngusange, duhurire mu rugo. Urumva aribwo buryo bwiza Bwonyine. kuruta kuba naramutse Nakubwiye umuntu ziba ntunyumve. ziba mbaze nkubwire, njye ndamukije umuntu. Garuka hano, ntitukajya tuvugana ngo numa Rekura, icara hasi. ndashaka kunyumva. Iyi topic ni wowe uyizanye. Kandi uri kuntuka. Si wowe ubizanye? Kuntukira iki? Icara hasi tuganire kino Ntabwo kintu kirahari. naganira nawe. Urabona ibibazo utangiye guteza. Ahubwo wowe ibyo utangiye guteza ni ibi. Icara hasi tuganire. Ntabwo nicara. Turangize. Ubwo se uzambuza gute kuramutsa abantu? Uri igiki kugira ngo abo tuziranye bose birangire? Nyengera ku rusengero nifate mapfubyi. Apfubye se ari ubugiye gusuhuzanya ko? Urumva atari utangiye kuvuga nabi? Egera ntambuke nye kwiryamira va. Niba usura gitaramaje ntahuje. Ariko urumva nta satani ufite koko? Tutabeshe, kuramukanya nabyo bigiye kuba ikibazo, kuramukanya bigiye kuba ikibazo. Ko nshimye ko hano muri icara, toka. Ntambuke. Toka, ntukajya uzana sije nkongogerayo, uri kumva? Ubwo se kuri muvuga hano muri Kenya baranahoberana. Bamaze. Ubwo se mu Rwanda basomana hano? Bamaze. Wasara bingana iki? Ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Banza wicare hasi tuvugane, banza wicare hasi tuvugane. Ndakwiyamye kandi ndakwiyamye, ntabwo uzambuza kuramutsa abantu. Mama ntarankubita. Ibyo birakureba. Niwe wakoroye, niwe wagusajije, nta soni. Uzambuza kuramutsa abantu ngo bitagenda gute? Hasi niki cyabaye? Oya, niwe uri kunsaza. Tuvuye gusenga tunezerewe. Ninjoro wagira gutyo, icara hasi, ntukazajya uzana ubutopic uzi ko utari burangize. Icara hasi, mushenzi. Uzajya uzana ubutopic bwo kunsaza mu mutwe, nintangira kuvuga uburagiye kuraje. Ugiye bikemutse gute? Ugiye tuvuganye iki? Mbesire, wowe uri ugutukwa n'Imana. Iravuga ngo ubuze ubwenge ndaguta. Kuramukanya bibaye ikibazo? Imana urayizi? Tetwa. Mvuye gusenga, ijambo ry'Imana natamiye urarindukishije ryose. Dayimoni, shetani, uba uri gutuma nicuza. Hari ibintu utuma nicuza wowe. Ngendere kukubwira ibintu byambangamiye, none kungandisha shitani. None se ubushitani burenze ubwo ni ubuhe? Kurava ku rusengero aho kugira ngo ijambo rya abapasiteri baruhira n'ubusa. Yiba bari bazi abantu baba bari kubwiriza, ntibakagiye baturiya mwanya. Nta n'isoni kuramukanya. Nze nsohoka mu rusengero nk'irobo nyine, ndeba imbere no mu rugo. Stupid. Wumva ufite ubwenge buzima? Ndi umuntu w'abantu mene, ntabwo uzanca ku nshuti. Wabyumvise? Ntiwabyumvise? Ntabwo uzanca ku nshuti. Ntabwo nuramutse umuntu ngo atware inda, ntabwo nuramutse umuntu ngo mutere sida cyangwa ngo ayintere. Bihera he se? Bihera he nyine? Bihera he? Wowe ubizi nihe? Izo Bihera nda zihera he? Wowe ubizi nihe? Bihera ku ikanisa, bihera ku rusengero. Iryo ni ifuhe rya shetani, iryo ni ifuhe, kandi nutabisengera Sawa, Reverend. bizagukoraho. Sawa, Reverend. Reverend ni so wanyu, mushenzi. Rekera aho ngaho gatwakubonye kuzikura. Ipi yambo yambo cyane, bantu banje, nizere ko aho muri mumeze fresh cyane. Guys, bro cyangwa se sister, utu tuntu tubaho mu macouple. Usanga umukobwa nimba ari sociable, umugabo ari kumuziza ngo Cyane cyane ku bageni. Aba ariko abagore nibo bagira buno. Cyane cyane, abanza reka nkubwire, ku bageni, umuntu muracyari abageni, muracyafite za keyashe. Kandi urusengero warukuriyemo. Man, muri kumwe, ukeneye ko umugabo agufata ukuboko ngo mutahe. Ngo mutahe, Abakobwa ntasuzane. bose baziranye. Ntasuzanye n'abantu baririmbanye. Ariko n'abakobwa batubaha Ntasuzanye. Umutipe ufite umugore bahagararanye, akamaze akamuguhobera ngo Nonese icyo nicyo kibazo? Ubwenge buke. Aba agomba kuguhobera uko amenyereye kuguhobera, man. Ntabwo ari ukuvuga ngo ubwo Uhobera gute yashatse. umugabo w'abandi? Eh? Uhobera gute umugabo w'abandi? Nonese ntubora umuhobera? Azamera nk'aho bwagushiranye. Ubu oya, ibyo gushira nimwe mu bitekereza, bro. Waba ugihari, tuvugishe ukuri, man. Umenyereye waririmbye muri korali, hari abantu tuba turi sociable nkanjye, urumva hari ukuntu uba uri sociable, useka na buri wese. Hari n'uza akagusimbira mu mugongo. Ehehehe, uwo ngo noneho we bamureke. Ngaha nyumve, nyumve. Mugongo. Guys, reka tureke gutinda mu bintu byinshi, tuvugishe ukuri. Imana iri mu Abamama ijuru. nibatere comment turebe. Abamama nibo, okay, ntabwo ari bose. Team Mutoni, Hari abamama comment. Team Mutoni, hari n'abagabo gasasi ngo gituma ngo abagabo bose ngo aribo bakuramukije, ngo gituma. Sawa, nanjye nze nsigara noneho nsuhuza abagabo bose bo mu ikanisa. Uzi usuhuza abapasiteri. Bahobe abapasiteri. Nta protocole, nta mukirisitu uri Kubera ko kavanga. bawucagura ngo iki? Guys, Ku cyumweru buri mugabo wese tuziranye uzaza umpobere. Bro, bro, braza, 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 braza. Ariko wenda ikintu numva cyo, nimba umugabo ari sociable, asuhuza, amenyereye gusuhuzanya n'abakobwa. Ariko bikore ureke kubangamira uwo mwajanye. Asa umubangamira gutuma umubangamira Iyo yibangamira. muntu ahagaze isaha hariya, wowe uri guseka, uri muri mushene. Guys, muduhe comment, mutubwire birakwiriye nimba ushatse, simvuze umugore cyangwa umugabo, nimba ushatse cyangwa ushatswe. Inshuti uhita uzicaho, story zishire. Gatoya gatoya. No Guys, mukore kublock, kubablock. subscribe, share, comment. Turabakunda cyane cyane cyane. Mutomanza twagarutse. Mwari mwaragiye he? Bari baragiye. Tumerudi. Bari batumenyereye mu mafilime, ariko filime nazo tuzatuzizana. N'izi ni Lakini filime. Sayi dufite inyigisho ku bagabo batunaniye, abagore batunaniye ni nini. Ako no. Guys, mukore subscribe, share, ikindi. Turigisha twageze kuki ikindi? Hari abana ariko bagishakana, twebwe turashaje, tugomba kubigisha. Mu bashaje sindemo. Turimo. Ndi umusaza w'ingegera, ndi umusaza We na Gasito w'ingegera. muzaba abasaza b'ingegera, niko Njye na nzababona. Gasito turi abantu tudafite gusaza. Nta nubwo turi ab'abajene, turacyari ingimbi. Sawa. Sawa guys, mugende mukore subscribe kuri Ange wa Freddy. Mumukorere share. Ni umuntu wanjye, ni umuntu wanyu, ndabizi ko mumukunda.